Dani nanone nyuma yo kwatakwa mu rugo n'umugore we n'undi munyamakuru bita Kamarade we wigize umusesenguzi kuri 3D, RIB ikaba yavuze iti rero abasesereza Dani nanone cyane cyane harimo nk'uwitwa Philipita, bari kubabwira ko mwatuza mukamureka kuko ariya mutera umuntu depression bitewe n'amagambo, kuko ijambo ririca rikanarema, ugasanga umuntu ariyahuye yishyize mu kagozi cyangwa anyweye ibiyobyabwenge byinshi, nuko no kumwica urubozo ugasanga anyweye ibimogi ibiki adashoboye gukontorora, ndetse n'umubiri we udashoboye, ugasanga imyijima iraturitse, ubwonko buraturitse, ugasanga umuntu araraburije. Rero RIB Dr Murangira Thierry akaba yavuze ko mwakwihangana mukamugabanyaho amagambo menshi kugira ngo atuze abashe gukontorora situwasiyo yo kuba yari gushwana n'umugore, yo kuba atamezeranye neza n'abantu, ndetse yasohoye na EP, mugenda ahubwo muyirebaho kugira ngo mumutere umunwa, mugende mureba indirimbo ziwe. Ibyo rero nibyo nababwiraga, murabona byanditseho hejuru y'ifoto nka nuzi nka.